Iyi ni KG Pro TV, reka twongere tubahe ikaze kandi tubifurize kugubwa neza. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe aho mudukurikira muri hose mu mpande enye z'igihugu zigiye zitandukanye, ubwo ndavuga amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo, abari mu mujyi wa Kigali muri Afurika ndetse no hanze ya Afurika muri rusange. Mwese muri ab'ingenzi cyane kandi muri ab'agaciro kenshi cyane. Ni byinshi tujye kurebera hamwe bigezweho hano iwacu mu mupira w'u Rwanda, ariko turaza gukubitira muri ekipe ya APR Football Club. Iyi ekipe y'igisirikare cy'u Rwanda cyangwa se ingabo z'igihugu ya APR Football Club, hariho haravugwamo makuru menshi cyane nyuma yuko bisa nkaho cyangwa se nyine bisa n'ibyarangiye byanarangiye, nta nubwo bisa yamaze gutwara igikombe cya shampiyona. Ndagira ngo mbere yuko nerekeza mu nkuru yacu mu buryo burambuye, nkwibutse kuzakurikirana byose bigendanye no gutanga ibihembo ku bakinnyi ba APR Football Club, sorry narinzanye muri Rayon Sports, mu bakinnyi ba APR Football Club ndetse no kubashyikiriza igikombe ku mukino ukomeye cyane wa shampiyona. Iyi ekipe ya APR Football Club ifite muri iyi weekend ni wo mukino ekipe ya APR Football Club izashikirizwaho igihembo cyayo. Ni umukino uri ku munsi wo ku cyumweru, aho bazaba bakiye Amagaju ku isaha y'9:00. Igikombe kikazatangwa nyuma y'umukino rwose, video ndetse n'ibyaranze uwo muhango wo gushyikiriza igikombe ekipe ya APR Football Club muzakurikira hano kuri YouTube channel yacu ya KG Pro TV. Nk'ibisanzwe highlights zose za Rwanda Premier League niho mugenda muzisanga kandi zimeze neza cyane. Tugiye kwinjira mu nkuru yacu mu buryo burambuye, ariko reka mbanze nkwibutse ko nimba ushaka kuzajya ubana natwe umenyera amakuru ku gihe, izo highlights ukazibonera ku gihe, joininga groupe yacu ya WhatsApp, uraca muri description y'iyi nkuru urabona mo link twapininzemo cyangwa se aho unyura ugiye kwandika ubutumwa bugufi muri iyi nkuru, kuri iyi nkuru yacu urabonamo, urahabona link iyi kandi ho maze ujoininge uhite winjira muri groupe yacu ya KG Pro TV. So ekipe ya APR Football Club igiye kugira ngo urushya irekure Apam Asongwe Bemol ndetse nundi mukinyi ndibuze kukubwira muri iyi nkuru. Ese Apam Asongwe Bemol amakuru amujyana muri mukeba wa ekipe ya APR Football Club Rayon Sports, ayo makuru niyo koko? Ese ibiganiro byaba byarabayeho? We are here for you, nze kuba nkubwira ngo imizirite. Ariko nanone ntabwo twakwirengagiza ko umunyabigwi umupira w'amaguru hano mu Rwanda Jimmy Gatete kubu ngubu ari hano mu gihugu cy'u Rwanda. Rero uyu mugabo usigaye uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yageze mu Rwanda aho yitabiriye umuhango wo gufungura Kigali Universal. Ni umuhango uzaba ku itariki ya 17 kugeza ku itariki ya 19 Gicurasi umwaka wa 2024. Nibidukundira uyu muhango bimwe mu byawuranze muzabikurikirana kuri KG Pro TV. Ntacyo muzatubura nawe ya here for you. Iki gikorwa rero kizitabirwa n'ama equipe ne equipe y'abakanyujijeho legend, abacuruzi, abanyamakuru ndetse n'iya na equipe y'abahanzi. Uyu rero Jimmy Gatete azakinira equipe y'abakanyujijeho, yavuze ko mu bimuzanye harimo gushyigikira coach Gayeri wubatse Kigali Universal, aho yagize ati nje mu rugo nk'ibisanzwe, ariko navuga ko natumiwe hari igikorwa cy'umuvandimwe cya Kigali Universal njemo, nacyo nje kukitabira mu kuyifungura nyine. Ati nje kuyifungura nkuko yakomeje kugenda abitangaza. Yakomeje avuga ko atari mu rwego rw'ubucuruzi kuko Gayeri ari umuvandimwe we. Ati nta mpamvu yihariye ihari, ni umuvandimwe wanjye naje kumufasha. Ni umuhango rero wagize ngutya washinjwe kuba
uyu muhango mbere y'ukuba naringiye gufata indisije ntabanje kubasobanura neza iby'uyu muhango uzaba kuva ku itariki ya 17 kugeza tariki 19 hazaba hari ibikorwa bigiye bitandukanye by'imikino wenda tuzagenda tubigarukaho kanda subscribe kugira ngo tujye dukomeza tubane uyu mugabo rero Jimmy Gatete yashinjwe kuba kuva yasezera mu mupira w'u Rwanda cyangwa se kuba yasezera ku mupira w'amaguru si n'umupira wo mu Rwanda gusa ngo ntago yigeze agaragara mu bikorwa bya ruhago cyane ngo kuko ngo mu gihe hari benshi ngo bamubonamo ubushobozi bwo kuba hari icyo nyine yakora uyu Jimmy Gatete avuga ko we yiteguye kuba yatanga umusanzu mu byo ashoboye byose kugira ngo umupira w'amaguru mu Rwanda utere imbere Magambo yagize ati umwanya uwo ari wo wose umuntu ashobora gukora ikintu bibaye ngombwa bishoboka nta kibazo ngo kuba rero atagaragara cyane mu bikorwa by'umupira w'amaguru mu Rwanda yavuze ko ntarirarenga Magambo yagize ati navuga ko ntarirarenga byose birashoboka simbona igisubizo naguha nyacyo gifatika ariko ntirirarenga ndabitekereza ati igishoboka cyose nzagikora yakomeje cyangwa se yakomoje ku biganiro yagiranye na nyakuba perezida Paul Kagame ubwo aheruka mu Rwanda abajwe niba rero agize icyo yamusaba kuza gukora umupira w'u Rwanda gikora yavuze ko atari ngombwa ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda abimusaba yagize ati hari ikintu gihari shoboye nakora babinsabye nabikora singombwa ko umukuru w'igihugu yansaba kukisenge ntabisaba ahubwo nahaboneka ati nihaboneka amahirwe nzabikora yavuze ko nta rwego n'uru na rumwe rwa siporo yaba Ferwafa cyangwa se Minisport rwigeze rumwegera rumwereka ko hari icyo yabafasha ngo abyange mu gihe bizaba yiteguye kuba yagira ngo mu gihe bizaba ngo yiteguye kuba yagira icyo yakora magambo yagize ati oya nta numwe ni ibintu byiza umupira kuzamo kuba nagira icyo nawukoramo hari umusanzu natanga niko nibaza ariko ntawura ati ntawuranyegera ntawurabinsaba uyu mukinyi rero yafashije ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi kwitabira igikombe kimwe rukumbi cy'Afrika cyo mu mwaka 2004 kimwe rukumbi rwose u Rwanda rwitabiriye benshi bamwibukira ku gitego cyatsi yatsinze Ghana Tshisekedi na ishu Rwanda itike direct murabyibuka bajya Uganda Jimmy Gatete gatahana gapfuko rwose imirwano yahawe ikomeye cyane murabyibuka abo mu iyo myaka bagira batya rwose kitego cya Jimmy Gatete kikaza gukarifya u Rwanda batsinze Ghana reka mubyire kuri nyuma yo gusoza umupira w'amaguru ibijyanye na ruhago ntiyakunze kubigaragaramo cyane ubu yahise yinjira mu bikorwa by'ubucuruzi aho yibera hariya muri leta zunze ubumwe za Amerika muri United States so reka ibya Jimmy Gatete tubyihorere duse nk'abisubikiye ahangaha ibyo ni bimwe mu byo yatangaje kigira ku kibuga cy'indege cya Kigali I Kanombe ibyo twabashije gukotinga kugira ngo tubuze kuba tubabwira ngo bimeze bite gusa uyu mugabo araza gutumirwa kuri radio ikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda murakomeza kugenda mwumva byinshi kuri we so reka duhita twinjira muri ekipe ya APR Football Club uyu mugabo bamwita Joseph Apam Asongwe Bemol Ekipe ya APR Football Club ni imwe mu maekipe yubatse ikintu gikomeye cyane ndetse icyubaka ku gikombe kiruta ibintu mu gihugu cy'u Rwanda cyo gikombe cya shampiyona igikombe cya shampiyona imaze kugitwara imyaka 5 yikurikiranya mu kiba wa Rayon Sport idakoraho uku niko kuri rero nta bindi biyifasha gutwara iki gikombe uretse kubaka mu buryo bwa finance babara kubaka uburyo bwa finance bakaza bakubaka uburyo bwo mu kibuga none hari kuri tapive niyo mpamvu rero
Bamwe mu bakinnyi baguze mu gihe bariho kwiyubaka ndetse muziko uyu mwaka ari umwaka wabo wa mbere batangira gukinisha abanyamahanga. Bagize ngutya bakajya bashukwa cyangwa se bagahendwa ku bakinnyi batari ku rwego ekipe ya APR Football Club ishaka. Ibi ndabivuga neme. Twagiye tubona abakinnyi baza mu ekipe amwe namwe hano mu Rwanda bakaba flop, ariko no muri APR hari abakinnyi babaye flop. Ese abakunzi ba Murera bariho kutwumva, ni byiza ko umukinnyi wabaye flop muri ekipe ya Mukewe bamubasagura bakamubahereza? Kuko amakuru ahari Joseph Apam Asongwe Bemo aracyafite andi masezerano y'umwaka umwe muri ekipe ya APR Football Club, ngo ariko warifuza gutandukana nayo ngo kuko ngo hari ibiganiro byaba byaratangiye na ekipe uwe na ekipe ngo ya Rayon Sports akaba ngo yayerekezamo. APR Football Club nayo ngo ntiteguye kumugora ngo iritegura kumuhakira kitu bimwemerera kuba yasohoka muri ekipe ya APR Football Club igihe abyifuje ndetse bitagira icyo biyafektaho. Bad effect nyine zishobora kuba zaza kubera ko batandukanye na Joseph Apam Asongwe Bemol. Uyu mukinnyi nta gihindutse araza muri Murera mu gihe ibiganiro byagenda neza. Gusa abakurikirana hafi by'umupira w'amaguru hano mu Rwanda bavuga ko atarishuwa nziza kuri Murera kuba yafata Joseph Apam Asongwe Bemol. Undi mukinnyi ugomba gusohoka muri ekipe ya APR Football Club ngo bamwita Tadeo Ruhanga batazira engineer. Ngo yunaye rwose byo gusohoka muri APR Football Club ngo niyo matazi ni ngutyo bimeze. Tadeo Ruhanga nta gihindu turasohoka muri APR Football Club, Joseph Apam Asongwe asohoke muri APR Football Club ajya muri Murera. Izo nizo habari za ndani zigera kuri KG Pro TV. Andi makuru rero ari muri ekipe ya APR Football Club ni igendanye n'umutoza Thierry Froger Christian ndetse na Kuda Karim. Ubuyobozi bwa APR burangajwe imbere na Afande Richard Karasira ngo ni bamwe mu bantu bicaye baratekereza guhita dufata umwanzuro tukirukana Thierry Froger Christian ndetse na Kuda Karim. Ati ibi bishobora kudukoraho bikatwafekta ngo tukaba twanabura icyo gikombe cya championa duhataniye, bikaba byanadusharenjinga amafaranga menshi tugomba kwishyura aba batoza bombi kugira bagende kandi nta n'icyo bakoze. Ngicyo bategereje yuko bagomba kurangiza amasezerano yabo ubundi hagatangira hakazanwa umusimbura wabanga. Umusimbura rero w'umutoza witwa Thierry Froger Christian mu gihe byabigenze neza ko batandukana ni Julien Chavelier. Ubu nawe twabungarutse mu nkuru zacu zagiye zibanza rwose uje mu nkuru zacu hano kuri KG Pro TV uragenda ubona profile y'uyu mugabo Julien Chavelier ngo ugomba kuza gutoza ekipe ya APR Football Club mu gihe yabimaze gutandukana na Thierry Froger Christian umufaransa rwose utarakunze gucana uwaka n'abakunzi b'iyi ekipe ya Rayon Sports. So dusoza muri APR Football Club tunasoza inkuru yacu, nabwiraga Afande Richard Karasira numwe mu bagabo bazi by'umupira w'amaguru kuko rwose ngo yawubayemo cyane ngarabizi neza ubu ngubu nta bintu byo guhangikwa. Ngo niyo mpamvu rero ngo umuntu utaratwaye igikombe kare mu gihe APR Football Club yakinishaga Kanyarwanda, ibaze ko APR Football Club yari imaze imyaka ine itwara igikombe kinisha Kanyarwanda, none ko yatangiye gushyiramo abanyamahanga biraza kugenda bite? Ngo nta ekipe ngizi ipima ngo APR Football Club ngo hafi iragera ni mu matsinda ya CAF Champions League, niyo ntego muri APR Football Club ngo baraza gukora akantu uyu mwaka. So nyemera duseze aha ngaha tuze gukora n'amakuru ari buze kubagezweho. Mukomeze mugira ibihe byiza. Iyi ni KG Pro TV Astra Vista.